Rukara rwa Bishingwe. Rukara rwa Bishingwe uwo ni mwene Bishingwe na Nyirakavumbi. Yavukiye i Gahunga mu ngoma y'u Burera, ubu ni mu murenge wa Gahunga mu karere ka Burera aho bakunze kwita Gahunga k'Abarashi. Rukara yabayeho ku ngoma ya Yuhi wa V Musinga, umwami waba yarategetse u Rwanda hagati y'umwaka w'1895 n'1931, hakurikijwe igenekereza ry'urutonde rw'abami bategetse u Rwanda. Amateka ya Rukara rwa Bishingwe abenshi bakunze kuyafata nk'umugani cyangwa igitekerezo kandi yarabayeho. Uretse bamwe mu bakirigitananga nyarwanda nka Sebatunzi bacuranze amateka ye, bamwe mu banditsi b'amateka nabo bamwanditseho mu bitabo byabo kuko yabayeho ikirangirire mu Rwanda. Rukara afite benshi bamukomokaho bari bafite igisingizo cy'ubutwari cy'umuryango w'Abarashi. Mu nzu y'Abarashi benshi muri aba bakaba batuye mu karere ka Burera mu murenge wa Gahunga ho mu ntara y'Amajyaruguru aho bakunze kwita mu Gahunga k'Abarashi. Inzu y'Abarashi ibarizwa mu bwoko bw'Abacyaba b'Abarashi bakomoka kuri Karashi ariwe mukurambere wabo. Kwitwa Karashi byaba byaratewe n'uko ngo uyu sekuruza yari umukogoto w'umuheto, umuhanga mu kurashisha umuheto. Karashi yavaga inda imwe n'abandi bahungu barimo Kananga ndetse na Karandura. Imiryango yabo ikaba ifite inkomoko muri Ankole. Benshi mu Barashi babaye ibyamamare mu ngabo z'ibwami, ariko uwamamaye cyane ni Rukara rwa Bishingwe na Nyirakavumbi wari ufite igisingizo kivuga Nyirakavumbi nyina w'Amavubi, wari umutware w'Abakemba, Uruyenzi, Abemeranzige n'Urukandagira. Iyi yose uko ari ine ikaba yari imitwe y'ingabo yariho ku ngoma ya Yuhi Musinga.